Nakunda ariko nawe rero ha. Eh, ndaza kugusaba amataya. Ndaza kugusaba. Shire. Shire. Musora makuru yawe? Nimeza mama. What? Mama. Eh. Hey, kuko none. Nje sindi nyokurana nakubyara. Ako mama wagiye uvuga neza koko. Nese umuntu ubonye bwa mbere koko ukamubwira gutyo. Nese ndukuvuga nabi? Ari ndanyitanye na ngende naramubyaye musore. Ubwo guhaye icyubahiro nk'umubyeyi. Musore. Mafio, cum bine cu Zulian? Ei, cum bine o aici usa? Ii, minge! Am acurusă! N-ai de hanan de monsul, sora mea visus! Da, zi, am grăța, nu o să-mi fie murul cu gușa, că n-a cu Zulian. Da, nu am Nu am gira cu uri muți rugo naze. Nu am nimic ca muți rugo. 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 Ahubwo ubikoraho ubikora utaza kugwana ndabizi kumara cyara barabyangaga umva none so makuru cyane makuru ni meza ibyo bintu se nibyo ugiye kurya iyo ngiye kubira abanyireyo wawe yego ufite umana rero kuva na cyara byangana none n'ubu ngubu bajye menya ko wakuze ye nibere kinyinzi dakabi ibyo bintu narabyanga kandi n'ubu ndacyabyanga ajyaga mbona haryo twatuntu dutoya twicyatsi ntagarasana basa go kurukuru ba Bakuna kubituma wewe mukuru byabindi biti bihaza byabindi harya byabindi birandaranda ku rugo byitwa tuturukudo Oya se mu bintu narabyibaje Umva rero nkubwiye isaza wanje ndabizi kuvana kera warabyanga ariko ubu ngubu none ugomba kumenya ko wakuze Madam ari gutekeye sugo yabigutekeye nako Rero Madam se yabiteka Yabitatse nako wabirye Ba wivuga Madam nagiye na ndashaka nubone nubone Ndabizi ariko uva kubwiye umva kubwiye Reka nsore amafungaka noneho mpitenza tugenda hano ntabwo nari nini nacyo oya rikiraho reka ndakeraho ubundi ntabwo ndi ubiryaho byo byo nijyawe nawe kandi gutya izuba shampa izuba riba ryaje reka zica none se urarya mu rugi wanje gahumba mbanze ni byo kwigira ngo tugende okay buretse abantu kwiye Ugira se chika. Nwe ni buru. Numvise ku ruhande. Uracyara umusatsi kuva kera. Cyusa wabaye ute kwe. Mukobwa wagiye kurongorwa. Ese ko bivuze ko arakara sibyo? Cyusa jyugaba jyungabanya ubwo. Ese sibyo? None se sibyo? Uwe mukobwa wanje se. Uwuhe? Ufite abakobwa bangaye se bagiye gusingira. Ufite bangaye bagiye gusingira none ngo mvuge izi. Nirasha no se kira kinyenda none cyo kumbwira. Sibyo uhita umwana. Mukobwa wanje. Ugeze wigeze wumva ko nabyaye ra mukobwa. Ntabwo nigeze mubyara. Irashya rusi nigeze ndibyara urabiza bo fite urabazi ntabwo irashya nigeze ndibyara. Ese niba umwana ari uw'umugabo wawe ntabwo bisobanuye ko umwana ari uwawe. Cyusa ugomba kungabanya hamagambo. Niba ukeneye ko nkomeza kwitwa mushiki wawe ngabanya hamagambo. Ugende nawe aba mukobwa wawe. Okay. Ngaho tubyihorere. Ibikize. Ibyo nari nkubwiye ndabeshya. Yaba afite ubukwe yaba atabufite ibyo ntibindeba habe na gake. Nabishatse bwaba ntabishatse kandi cyusa kwanza inzira yakuzanye ntuyizi agireka kuba gutyo akireka kuba gutyo cyusa inzira yakuzanye urayizi cyangwa ntaguyizi umva mubwire cyusa ndeko umva mubwire okay twumvikane mbaka umva mubwire nago nongera kubikubwira ngo unsubize ikibazo cyanyu ikihe se mubwire tutabeshyanye uri ya mwana butonda kuri ya umuhora iki koko mwana ugize ute imirimo yose kayikora ndabizi ari gihe najyaga nza hano hariya yakora ta yose aba yayikoze yakubuye ngaho yavumye ngaho yagize gute cyusa gwiyame nkwiyame ibintu uza wowe umva nkubwire cyusa umunsi umwe uzashaka
ntuzongera kunyivangira mu bya mu byanje urugo rwanje ntuzongera kugwivangira warabye ndabizi kandi nge nago ndabya kubera iki wakitwara gucyo nk'umuntu utarabye nk'umuntu utarigeze ujya no kugise cy'umwana n'uwo uje kunyigisha nge nago nje kukwigisha inzira kosanyura yizi nge nje kukwigisha inzira kosanyura urabizi bino bintu sinigeze mbikurana uranzi neza turakuka bise kutabikuranye sinigeze mbikurana mama na data ntabyo agira kuba meze gutya fitaho nabikuye uranyumva neza niba ukeneye amateka niba ukeneye kubyumva nge cyonzi nge cyonzi mbabarira mbabarira uri wa mwana nzira kuzanyura yiza ndakwiye ibyo bintu bikura ntuzongera kugarukira mu rugo niba ari byo ndamaze ko nakuza umeze gutyo Ce? Cyashire no kuri nari mpe mu rugo ndiye nakinjira nari kurenza wapi. Cyashire nawe rero. Kuri rwose cyane bya cyane ndiye ndetse nawe bara. Nakiri nari kurenza. Cyashire abantu mu mwitobe ubundi mubayeho mute. Situbayeho neza cyane. Cyashire. Ibi ngibi biratunyura. Reka nsomeho none. Sino kuri zayikumbura ahubwo niyo igiye kujya winywe. Cyashire uryohewe. Reka mbwize. Kubesha ni icyo yone sinabishobora ngiye gusisiranya. Reka. Wapi? Ariko nono ndumva ko. Serve. Nzanira gacupa da. Reka. Ashire wazize kunywa Fanta koko. Ashire umva ngubwize kwe. No kuri ku Imana rakwiyeretse dore nuko ndi. Rwose ntawe habize. Ngo utanywe inzoga nta kintu wanywa. Oya nzajya nkwa gakye sinzakabya. Ariko nanone. Oke nacyo nago nakubangamira ko nyenge nzani nwere mitobe. Ashire nanjye nzajya nkwa gakye. Ah serve. Oke gende nzanira gapiti. Nakonje ariko bitari cyane. Ungungo nago anwa Fanta ngo pote za petit mitsinde arya ngo ni mitsinde petit mitsinde shire nzajya nkwa gakira ko nzajya ntabo nzajya okay nago nakubangamira mugabo mwiza eh sinzi cyane ko rwana nani basimbe nizo yari hanze ha rwose ndacyanwa ariko none nicyo bivuga se eh buriya ngo umuntu ipfunde ikazamuka bakinwa aya bantu mutamuza bale naza kugutahana wasi eh shire nago narenza kare subusinze nakugeza mu rugo ne koko Oh, Fifi, carinho. Me esqueci mais de pensar. Ndakubona taye zirakwishe. Urabona umukecuru ntacyo aba atakoze. Gushaka umuje nyamunyoboye mwiza. Kuko wagira ngo si mama wawe. Yarakize ntakirwaragurika y'ubungubu ibintu n'amahoro. Usharakeye ni igipfu cyuri iki kimama. Ndamwikundiye. Ahubwo kuko basigaye avuga ngo ninjye washaje. Mbwira se uvuye. Cyambwira hano hirya gusura umushuti wanjye nyine.
nibwo nyine ndi gutisiwe no wowe n'abasara rwarahize ndi turabizi n'andi wabufuye mari numuntu bimaye impe kuraye cyangwa umuhungu yo ntoye Shani sawa meze neza n'ikibazo ariko arakavuga hari akantu kumwe nshaka kukubaza akaze shani amakuru ya wa mukobwa wa wundi wundubana na mukase bamwita Fiona ehe shada bise bakuru na yafite gawo yamere ahubwo uvuga uti dajan Fiona yo ngurumba nakubanye gaho rero reka umva reka nuze noneho umbwira amakuru subize neza kwa mukobwa atajye avugana n'abahungu mareka dufite muri karitsiye ubone ndabizi Ariko subizi neza ko atinya abagabo iki icyo ni ikintu nzi rwose igikintu gitangaje kinatunguye abantu bose ni iki kise kandi afite umusheri barimo aranakora n'ubukwe ngo iki ego mana yanjye nse tsigaye bahehe ngo uzi n'ikindi simbo nisege Nashaka kumugora umusinzi. Shire byo numva byaba ari byo? Nge nago umusinzi. Ariko igihe nasinzi uzajya umwontoro. Cyeka nimba na fonti sigaye sindi. Ah, kusije ko nanjye nzajya nkwana na gakya ntabintu byo gukabya rwose. No, kuri kw'Imana. Nzajya nkwa gakya ariko ntuzakambuze. Tuzajya dushwana mu rugo wa nkwenzoga nyinshi. Ariko ntuzakambuze. Ya nago nzaka kubuza gakya yura kemerewe. Oya nanjye nago nzarengera sinzaka. Ukaza kunshwanira mu rugo. Eh. Hanyuma se shire. Nyitegura yo kwigeze. Shiri wajire. Shiri ndayigera hese mu kadatu yara yankundiye koko. Usko mugango tujye kugura amajyambere akambwira ngo ntago nzigera ntuma hano habubuka. Bwawe noneho we ngo nyirashyana. Shiri mubwize ukuri. Usibye gusenga Imana yo mu ijuru ikagira ikintu ikora. Nabundi bona ubuko sinzi ko buzatapa. Shirin, ubukwe bugomba gutaha. Kuko igihe tumaze dukundana ni kirekire. Ntabwo byose byasenyuka mu kanya gato cyabyishwa n'akantu kamwe. Kirekire ndabizi ariko nakizere nyifitiye. Mukadata mereye nabi nukwirirwa n'abagore barimo barangambanira. Uramukobwa nago ubukwe buzigera butaha. Umva nzemera nkoresha ibishoboka byose ariko ntazaruvemo. Ashaka komera kwishyiga nk'abakobwa be. Shiri bya mukase usubiye bya mukase nibye. Uhe tugomba kubana uko byagenda kose. Ngenda gukunda ibindi bya mukase. Urumva? Reka nkubwire. Mukase yabyanga yabyemera nti tugomba kubana. Cyangwa se nubwo tuzanabwire twibane. Ako mukada turamuzi cyangwa uramubarerwa. Oya nabya mukase ariko. Oya. Shiri. Ibyo kwishingira nago birimo ubyibagirwa. Ubyibagirwe pe. Na nemera nkabireka ariko kwishingira byo ntago birimo. Ariko mfite ikizere mu mutima wanjye yuko ubukwe buzataka kandi bukagenda neza nago nahemukira dadi mana naba mubabaje byiteka arankunda pe yane mva naba mubabaje n'ubwazigera mbabarira none se ibyo bindi bi nge ni na mpamvu naje hano kutuganira sibyo nge ndebe uwo mabukwe tuganire kuri ibyo by'ubukwe kugira ngo tuzaze no gufata irembo banze sibyo Shashiri ntabwo mbizi ko ibintu bizagenira pe
mukada turi hari mana yanjye ntabwo nzi uburyo namukubwira ni umugome ku rwego utabasha kuyumvisha sibyo ariko nyine nakundi nimba ushaka kumureba nta kibazo turagenda mukwereke ariko wihanganira ibiri buze kukubaho kuko nta muntu n'umwe yubaha mva n'indiscipline ku rwego rwo hejuru yagucira yagukubita yagutuka urabyihanganira kuko niko ateye nge narabimenyereye ariko nyine ubwo nubibona nuze gutungurwa kuko niko ameze ubwo nyine urabyihanganira nuko ntakunda nese nabigenza gute hoya bebe wigira ikibazo byiguhangayitse sibyo nge ndabizi ko nta muntu ugirana nge nize kubiri bukunda nta nuko bamaze gushyiramo nagacupa noneho nta kibazo rwose nge namukumvika abyumve agacupa niko kari bukuyobore se ntabwo ariko kari bunyobore ariko kubiri kose ndagerageza agomba kunyuma z'ikipe ugiye gukina nayo gusa nyine nta kindi nabikoraho ubwo tugende nyine ibiri bukubeho byakire oya nta kibazo aranyumva tugende rwose tugende rwose ibyo ndabyihangana nta kibazo nge ndagerageza ahubwo reka tumwe vuba tugende kugira ngo nze kujya n'igihe nahira dore buri ahubwo se nta kibazo nyine kigeho oya reka ngo gutomere Mwagacha yu dosinda se. Ujangwana na uja ya wasinza kufuduka na kurenzi rende. Rasha ya kana wakansinde. Shani kamwe. Tikanga kututu mili tujende. Mbari. Uja ya ujire chiba. Uja. Taza usinda mwanezi. Ujangwa uitukua na umu niru kunga fanta. Fanta rega ningu kunga ji. Uja naka na uwa. Uwe harima rukoro. Aya kare rukoro mugacupa kamwe noneho nawe. Yego kumugabo mfita none. Oya kare. Mbanza zangubitira mu. Oya kare kamwe ugoreka. Tukamare tugende dore. Aka ntacyo kanwara rwose. Mm. Okay. Ahubwo nyibwirira uwo musheri wewe ameza ate agako so sha nyine uramukobwa weza ari yemera iki nyine so muhungu asate se araho nawe ni igikara nka hose niwa ubwo si ako primezite we nyimfite amatsiko ngewe ndi gutekereza icyari kuba mahirwe mwicara bari guteretana cyari kumupropose urukundo ndumva Hari ukuntu byagenze kwa tiye. Asubundi. Ukuntu ni amukobwa yirya ni n'igikara kibi. Nge nko tuzabona umugabo ko yatajya kugisha abaho. Yewe. Atwe ni tukihe. Aha. Kwebwe sa ubwo. Igiko cyabaye rega. Sha tuzajya kugenda no ku. Byoroshye. Nahitse uko byari ibintu biraho gaho. Gusa nyine mu makuru nagendaga nyumva gake na gakeya. Ijumva nabaje ze ariko ko akomeri wanje tegeshaka ko ari ku confirma neza nkavugana na Fiona ariko nawo kumufatisha nyidanje No yese sha nyene ko tuzabona umugabe habe Oy rero umugabe wa nice mukundi nati Kera sekeje bira metangaje te Yakora nini sugeza ahita musubira Ariko nawe Niro niro Kumeri cyane Karim. Umeze. Usa ni sawa. Nana wasigeye yarabuze. Ara sketch abahagaze. Ah, wabari ku cyangwa iteka. Shuguri zabaye nyinshi cyane. Umwanya ni mukeya rwose. Ntabwo byoroshye. Imeze. Uzataye igikose cyo kwa kwa Fiona. Hari ya sinaburayo. Buri ya mukobwa tumuherekeze rwose twizi. Ariko ngo birashyushye cyane. Birashyushye cyane ameze neza. Nanye ningire. Se komeruka warigeze kumutereta bikanga. Byaje kugenda baguteka papu oya buri umuntu abafituwe bizaza ryari za damaze naye atuye natwe twinkwere nange biri karibu cyane yego biri karibu ndamufite ni wa mwana wa hariya epo kuri santere nabwo muzi guki kuri santere umva nene kavinza gakarize biko vuba ni vuba cyane ntabwo tuzabicisha inyota cyane ukureka tube tuzi ngo nda gusa uri serie neza pe tubyize ni serie cyane rwose ngiye kuri boutique rero nguri kiro cy'umunyu mbe nyiryo Nabyo kwirwa ni mu fanta nyinshi cyane. Izuba ryacanye se ntabwo ari guhenda hinda inyota. Ya izuba ryo ni bisanzwe. Ariko rero inyota yo ngomba kuyishaka kuburyo iyi ndangiza uzura mu fanta n'ikese. Ariko ntabwo mugomba kubura kwaragiteguye. Imana ishimwe nta kibazo. Rero nyine
ubwo nta kibazo kadugende tuzasubira nyine n'icyo gikwe turaba dutaramba noneho nange rero reka ngende ngiye mu kazi eh sinshaka gukererwa akazi ariko tuzongera vuba nga tugoma no gupanga ubukwe bwa Fiona kugira ngo buzagende neza cyane kibazo kabi ariko rero nange ndanarangije amashuri urushaka nange zandangira akazi pe no kujya nirwa mu rugo tuzagerageza kandi bizaho bye umbabona gukunda mutipe kurara ariko narumyo akoye umva kalise yose tsigiye mbona yitwikarewa nuraga afite fiancé ariko kurushye bari ka madrive ufite ahubwo nzaza nawe mwana eh abantu bose tsigiye batabuhagaze ariko aha asira mudamu ngo nafite sheri so umukobwa avuga abitubwiye wumva kuvuga nabwo rejo bundi oya buriya mwihorere azatubwira nitwongera guhora neza mwana cyane rero umva reka nkureke ngende naye ngiye guhaha ariko ntakunda ariko nawe rero Amakuru yawe? Yes. Wese kandi bende. Mama ni fiancé wanjye. What? Wowe nakubwiraga tujye gukora ubu. Uyu nguyu sa n'ubukobone? Mama, urareba ko niburi kumuzenguruka koko. Nesiko boye gutwaye. Ndaka kukurebera. Basi se wanshimiye. Musora makuru yawe. Imeza mama. What? Mama. Eh. Hey, kuko none. Nge se ndi nyokuru ana nakubyara. Ako mama wagiye uvuga neza koko. Nese umuntu ubonye bwa mbere koko ukamubwira gutyo. Nese ndukuvuga nabi? Ari ndanyitanye na nge naramubyaye musore. Ariko guhaye icyubahiro nk'umubyeyi. Musore. Data musore nyibwirira. Twiganire nge nawe. Ubundi wanyuni ufite akazi bikaguha confidence yo kuzi wanje nguje ngo nkurebe ngo uri fiancé w'umukobwa wanje to uba rwose uri umusore mwiza wambaye stress nziza ikoboye nziza umupira wose ninde rato ngaho ndebera n'amaboko yuzuye impeta n'ibikomo na ibyo nibyo bita ubustar cyangwa buko ture zana amaboko yawe Zana amaboko yawe. Nagaragira igihe. Nyine zana nako ngako ndebe. Mama nayo. None so na kira tari kirara. Nagari kirara mama. N'ubusa ni mirimbo nagari kirara. Urumva nge najya kukuzanira umuko w'ikirara koko. Mama wose we uri ku mupira we yitwa ndera. Ni foto yiwe uri. Ako mama iyi ni foto yo ku mupira nta hantu uriye nawe. Ngaho musore mbwira. Ndabona wabaye wabayikiragi wajya nta guvuga nza ni bubu musore ngaho mbwira niki cyakuzanye hano okay nuko nagiye kuvuga mu kanya mu mwanya ariko uyu mukobwa wanyu turakundana kandi twitegura kurushinga ye kugira ute sima mubaye iki ku ongera ubisubiramo numve ntago numvishe neza twitegura gukora ubu Hari kubundo ubukwe mu bukora ndakubwiye ko cyako mama wa cyaha mko cyaha cyaha musore ndakubwiye ko kumbanisha kumushinga mama ndivuga neza ariko iyo mvuze nahisemo umva mko iyo mvuze mba mvuze cyaha cyaha zaje guhita muhite yesu ako mama ajura fa juzi baho ngaho musore mbare rimwe ngeze kuri gatatu nacikubona imbere yanjye nawe uriza amasore nzi gusura Nida huko kumukoganisha ku. Ihute se kandi hute we. Toruka. Kama matwa imihiri nge ntago ndi nyo. Sawa murabe nta kibazo. Ariko tuzabana n'ubundi. Rakabane n'inzoka.
ariko Fiona biti ko mumagaye ko utari kuvuga ko uri kubira gusa cyane telefone hasi utazi ubundi ndi babayiki atari uko ngo ukomeze utabeshye kuko uriya mama ni mushiki wawe banze tuzi ubanze ubundi mbwire neza kandi uvuge cyane banze reka kuri sibyo ngambi kazenze gute basi uriya ni mushiki wawe koko ni mushiki wawe ni mama wanyu na papa wanyu bababyaye nandi ni ese kuki afite ubugome bwinshi koko iyo kumbaza iby'ubugome nanjye waba undenganyirijemo ahubwo byagenze gute ubwa mbere duhuye uri kurira gutya kandi mubanye imyaka irenga cumi n'ingahe yaba umutima mwiza ufite ari wo muka data yari afite nakabaye mfite amahoro ariko ntabwo tuzi habe na mba wagira ngo ni dayimoni wagira ni mushiki wa satani basi uriya mugore umuntu utishimiye iterambere ry'undi uriya mugore dukurana ntabwo ari kuriya yari ameze kandi wihangane kuba warahuye n'umugore umeze kuriya ariko dukorana ntabwo ari kuriya yari ameze ngaho mbwira banze tuzi ureke kurira ubundi mbwira si ubundi kabarira umbwira nkunda yatangiye kukureba ufite imyaka ingahe umbabariye kuko ko mba numva nashaka ko nukubitekerezaho ndabyumva bishobora kuba bigoranye ariko nubasha kumbwira imyaka cumi n'itanu yose maranye na muka data nta n'umunsi n'umwe nigeze mbona amahoro nubwo bavuga ngo ari igihe muka data kubera umubyeyi mwiza ariko urabo yambereye igisebe kuva ndi umwana kugeza na nisa ubona nshaje nkeneye kujya gushinga urugo rwanjye nta mahoro ampa ntabwo ashaka kubwira umwana we ngo akore iki ibintu byose kuva nabaho kuva namenyana nawe namumenya muri uru rugo rwa data byose ninjye mbikora ngaho guhinga abakozi yahingishaga ahise abakuramo akajya mbwira ngo isambu yose ndayihinga aho ninayihinga ngo ntabwo nzongera kurya ntiyankoreye ni byinshi bibi cyane ageraho ashaka kungambanira ngo bamfate ku ngufu wese ntihangane ariko ibyo byose narabyirengagije ariko bikimpangayikishije nk'ikimwe kandi kindemereye niyo mpamvu naje kugira ngo ngire inama dore nari mfite fiyanse kari turi gupanga uko twabana ariko namujyanye mu rugo muka data yaranyirengeje aranuka aranyandagaza amubwira nabi mbese nta shusho nziza yigeze agaragaza imbere y'umukwe we ko ntazigera nkingira nabo uko azigera nkorera nta n'ubwo ashaka ko bubaho ntazigera abyemera ibaza hatinyuka gato ku mugabo uzanshyira mu rugo tukabyarana akamuga ngo nimbwa ni ukuri mbabarira wihangane uriya mugore dukorana ntabwo ari uko nguko yari ameze n'isi yahinduwe ni iki ko ntigize musuzugura ko nakuze ndi umwana utuje icyo ambwiye cyose nkagikora nkirinda guhangana nawe ubu kuko niki namukoreye kibi gituma mfata gutya oya pe ahubwo ntarahura nawe ngo menye umutima mwiza ufite nari nzi ko abantu b'iwabo bose ari abagome ari abagambanyi ari abicanyi nk'uko yanyiciye kurwara nk'inda urumva ntabwo nari nzi ko byibura mu muryango we hari umuntu mwiza umeze nkawe uriya mugore ibaye umuntu mubi ari uko abaye umugore muzi turi batoya ntabwo twize dukura tumeze kuri we twari tubaye utunyishije ndetse ko data yamufashe neza atigeze amufata nabi ngo amutoteze byibura n'iki cyatumye ngewe noneho amfata nabi akamfata nk'aho ntari umuntu sha nanjye byarantunguye kugeza aho ejo bundi ngewe ubwanjye naje kumwirebera uri kumva amakuru yawe ku ruhande atari nawe wabimbwiye kugiye kurongora urumva yabikubwira naje mfite ubwuzu bwinshi kikagiye kumbwira amakuru meza ko ibirori iwacu bitashye bakwereka ukuntu yahise yikubita akagendana n'ubu ngubu ntabwo turongera kuvuga ntabwo yabikubwira kuko nta n'ubwo ashaka na telefone yanjye ikirori mu matwi na telefone yanjye ntabwo ari kuyitaho
mushiki wawe ni shitani. Oya, ariko ikintu nakubwira ni kimwe. Yihangane. Kandi ibindi byose ndabizi ko bizarangira kandi bizarangira neza kandi bizarangira. Nise nzakora iki koko? Niye nama wangira uko nge namaze gutuma utwe nabuze n'ikintu cyo gufata no kureka. Bizarangira. Kandi bizarangira neza. Sibyo? Na kindi kintu mfite cyo gukora naje kukureba ngo ngire inama. Mu rugo ntashaka kubwo butaha. Aravuga ati sinchaka. Kabonyumva neza mukwe. Mu rugo rwanje. Ngambira ndare kubukwe ndishingira ndakora iki? Oya, mujye kwishingira, mujye kwishingira aho babaje so wakubyaye. Dadi arabizi ko mfite fiance ndetse aranankigiki. Ako ikibazo nura mugore we. Ni gute azakora ubukwe nta mubyeyi uhari wo kwambara urugori ko? Umva mukira. Nzavugana na papa wawe, sibyo? Uriya mugore niba ari we kibazo mu muryango wose. Ntabwo yatuma ibintu byose bigenda neza. Nukuri agiye kuzatuma nora amashashi. Basi ko yantoteje imyaka yose yambabare nkava mu rugo rw'amahoro koko. Mva ikintu cyonyine ngiye kukubwira. Ngiye kuvugana na papa wawe. Genda vugana nawe, dushaka urundi rugo ubukwe bwawe buzaberamo. Tugushakire mama wawe wa nyawe ushobora kugukunda akakurutira n'uriya mugore. Ndabizi uriya mugore nawe azicuza ibyo yakoze, aze kugusaba imbabazi nyuma. Uncle wabinkorera se basi. Icyo kintu ngiye gukora muri iyi minsi. Ngiye kuvugana na papa wawe. Nukuru bimfashemo, ubimfashemo, basi mbone nava muri rurarugo. Uwo mufiyanse wawe wamweretse papa wawe? Naramumweretse aramuzi, yaramwishimiye, yarambwiye ati mwana wanjye nkufatiye iryo buryo, ariko ikibazo ni mukadata. Ibaze ko bari bari hafi kuza gufata irembo, ariko kuva namujyana mu rugo mukadata akamwirukana, akanamutuka. Ndibaza uburyo. Nzafuca mu irembo byanshobeye. Irembo ryawe bazarifata. Bazarifatira hehe koko wanko? Irembo ryawe bazarifata. Bazarifatira. Nama nakugiriye niyo nicyo kintu ngiye gukurikirana. Kandi ndabizi ko wowe ntabwo azabyanga. N'umuntu nzagushakira uzakubera mama wawe. Ndabizi ntabwo azabyanga. Kandi azakubera umubyeyi mwiza n'umubyeyi ufite umutima mwiza. Ahubwo reka dupange ibyo ngibyo neza. N'igihe kitaragenda kugira ngo gahunda zizagende nk'uko we n'umugabo we mwazi panze. Ok, anko nukuri urakoze cyane. Ntabwo nabona uburyo nagushimira. Sinjye nzabona ibi birori bitaje. Ndabigusezeranyije nukuri bizataha, sibyo? Urakoze anko. Kandi wihangane. Urakoze cyane. Nukuri nzakwitura. Bizarangira neza bihangana. Noneho rero reka ngende, sibyo? Ndabizi ubu ngubu yandakariye, noneho mva ararara yamfukamishije mu mabuye noneho. Aya nta kibazo, kandi ujye ugerageza ugende mu nzira wishimye. Ntabwo abantu bose ariko baba bari gusoma umutima wanjye mu minisitiri wishimye. Sawa. Nanjye harabura nk'iminota mike yangu kugira ngo mva ahantu. Nta kibazo, bye. Sawa. Ko si shafi? Ndi kuwanda karabo. Si, dizuba n'urujerekani. Ko kuvoma dadu? Yamugore yabaye ati. Uyakoreza kuvoma kuko kuruzuba.